ibyiyumviro bidasanzwe uwabyumva ubigeze kubigira ubutagatifu n'ubw'Imana ibyishimo birenze bigeze ku ndunduro umugaragu wa nyagasani areba ingoro y'Imana imbere ye. Imana yaravuze iti mwuzuze umutambagiro umutagatifu wa hija ndetse na umura kubera Imana. Ni byiza ku muntu ugiye gutangira umutambagiro umutagatifu wa umura koga no kwisukura akogosha incakwaha ndetse n'umusatsi w'ubwambure agakata inzara akanisiga imibavu ariko imibavu ye ntikore ku myambaro ya ihram. Mu bishura by'umweru nk'ikimenyetso cyo kubabarirwa ibyaha umugabo yambara ibishura bibiri icyo akenyera n'icyo yitera naho umugore yambara imyambaro iyo ari yo yose imukwiye kandi ibereye ingoro y'Imana nta bintu byo kwirimbisha. Urugendo rutagatifu rutangirira miqati cyangwa aho bafatira umugambi. Mu nzira werekeza i Maka ugiye gukora umutambagiro umutagatifu anyura ahantu habigenewe hafatirwa umugambi. Dhulhulayfa akaba ari ahantu abantu b'i Madina bafatira umugambi. Al-Juhfa akaba ari ahantu abantu bo muri Siriya bafatira umugambi. Qarun Manazil akaba ari ahantu abantu bo mu burasirazuba bwa Saudi Arabia bafatira umugambi. Ya Lamlam akaba ariho abantu bo muri Yemen bafatira umugambi. Dhatu Irqi akaba ariho abantu bo muri Iraq bafatira umugambi. Utu duce abadutuye niho bafatira umugambi cyangwa se abazi Maka banyuze mu nzira yaho naho abantu b'i Maka bagafatira umugambi ahitwa Adna al-Hil. Biri mu migenzo myiza ko umuntu ugiye gukora umutambagiro umutagatifu wa Umura anyura ahafatirwa umugambi w'ubwe akawufata akavuga ati Mana nyagasani ndakwitabye kandi nje gukora umura. Yatekereza ko ashobora kurara atageze i Maka akongeraho aya magambo akavuga ati Mana nyagasani ndamutse ntahageze umugambi wanjye urakomereza aho ndaza kuba ngeze. Naho abanyura hejuru y'utu duce dufatirwaho umugambi nk'abari mu ndege ni ngombwa ko bashyiraho umugambi bageze hejuru y'utu duce kandi ntibyemewe ko barenga turiya duce badashyizeho umugambi. Hanyuma umuntu umaze gushyiraho umugambi hari ibintu agomba kwirinda. Mbere gukora ku musatsi we kogosha cyangwa kugabanya. Cya kabiri guca inzara. Cya gatatu kwisiga imibavu. Icya kane kwambara imyenda idoze. Cya gatanu gutwikira umutwe. Cya gatandatu gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa ibikorwa bibanziriza. Cya karindwi guhiga. Icya munani kwambara ga cyangwa se kwipfuka mu maso ku bagore. Icya cyenda kurambagiza cyangwa gushyingiranwa. Hamwe n'icyubahiro cyinshi n'urukundo uje gukora umra yinjira mu ngoro y'Imana ntagatifu akinjira n'ikirenge cye cy'iburyo nk'uko byagaragaye muri suna z'intumwa y'Imana. Yarangiza akavuga ati أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم اللهم افتح لي أبواب رحمتك. أجيك بتماسو إنغرو إيمانا يا الكعبة أهتهجرك تلبية أريو لبيك اللهم لبيك akerekeza ku nguni iriho ibuye ry'umukara kugira ngo abe ariho atangirira tawafu. Biri mu migenzo myiza gukora icyitwa al-intiba nacyo ni ugufata igishura cyo hejuru ukakinyuza mu kwaha kw'iburyo ku buryo urutugu rw'iburyo ruba rugaragara kandi urutugu rw'ibumoso ruhishe cyangwa se rwo rutwikiriye. Hanyuma agatangirira tawafu ahateganye n'ibuye ry'umukara akerekeza akaboko ke k'iburyo ku ibuye ry'umukara akavuga ati Allahu akbar Imana niyo nkuru. Ni byiza kuri we ko iri buye arikoraho cyangwa akarisoma iyo bigaragaye ko nta wundi biri bubangamire. Yaba atari bubishobore akarikozaho ikintu yitwaje ari kure nk'umutaka agakoni cyangwa ikindi. Ibyo byose yaba atabishoboye akaritunga ikiganza cye. Ni ngombwa ku muntu uri gukora tawafu ko aba afite isuku yuzuye cyangwa wuzu kubera ko mu by'ukuri tawafu ni nk'iswala usibye ko tawafu byemewe kuvuga. Atangirira tawafu ku ibuye ry'umukara akaba ari naho ayirangiriza akabikora gutyo kugeza inshuro zirindwi zirangiye.
ni ngombwa ku muislamu wagize amahirwe yo kugera aha hantu ko yita cyane ku gusingiza Imana no gusaba akirinda guterana n'abantu amagambo cyangwa gushwana kubera ko hano hantu hakomeye aho umuntu ababarirwa ibyaha bye ndetse agakorwa no mu muriro kandi n'ibyiza bikazamurwa. Ni byiza ku mugabo ko agerageza kwihuta muri tawafu eshatu za mbere bitewe n'ubushobozi bwe, ariko ibi si ngombwa ku mugore. Hanyuma buruko ageze kuri arukunul yamani ayikoraho akoresheje ukuboko kwe kw'iburyo ariko ntayisome. Hanyuma ibi byaba bikomeye arayihorera akikomereza ntanayitunge akaboko ntanavuga ati Allahu akbar. Ni byiza ko iyo uri hagati ya arukunul yamani n'ibuye ry'umukara uvuga uti rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Iyo urangije tawafu ya karindwi utwikira rwa rutugu rwari rutwikuruye warangiza ukerekeza inyuma ya makamu Ibrahim ukahasengera iraka ebyiri iyo bigushobokeye, bitagushobokera ukazisengera ahandi ahariho hose mu musigiti, warangiza ugasoma suratul kafirun iraka ya mbere ukanasoma suratul ikhlas ariyo qul huwallahu ahad iraka ya kabiri nyuma yo gusoma al-fatiha. Iyo umaze gusari ziriya raka ebyiri werekeza Sofa na Marwa gukora sa'i. Ni byiza ko igihe uri mu nzira werekeza Sofa na Marwa unywa ku mazi y'umugisha ya Zamzam, warangiza ukazamuka umusozi wa Sofa uvuga uti abda'u bima bada Allahu bih, ugasoma uyu murongo wa Qur'ani inna safa wal marwata min sha'airillahi, uri ku musozi wa Safa ukerekeza Kibra ukavuga uti alhamdulillahi Allahu akbar, warangiza ugasaba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Ubu busabe ubusubiramo inshuro eshatu, ariko hagati ya buri busabe ushobora gusaba Imana ibyo ushaka mu buzima bwawe bwa buri munsi. Warangiza ukava ku musozi wa Safa ukerekeza ku musozi wa Marwa usingiza Imana unanasaba Imana uko ushoboye. Ni byiza ku mugabo kwihuta aha hashyizwe ibimenyetso by'amatara y'icyatsi. Iyo ugeze ku musozi wa Marwa usaba Imana nk'uko wabikoze ku musozi wa Safa ariko ntusome ya aya. Icyo gihe uba urangije inshuro imwe mu nshuro zirindwi uba ugomba gutambagira hagati ya Safa na Marwa, hanyuma warangiza ugasubira Safa. Buri uko utambagiye uvuye Marwa ujya Safa cyangwa uva Safa ujya Marwa, iyo aba ari inshuro mu nshuro zirindwi z'uri bukore. Akomeza gutyo kugeza asoje ku nshuro ya karindwi aho asoreza ku musozi wa Marwa. Umugabo iyo asoje uyu mutambagiro aba agomba gusubira mu buzima busanzwe ari uko abanje kogosha umutwe wose cyangwa kugabanya umusatsi, naho umugore agabanya umusatsi we ariko ibyo akabikora ku musatsi wose. Nyuma yaho ibyari biziririjwe kuri wowe uba ushobora kubikora. Iyo urangije kogosha cyangwa kugabanya icyo gihe umra ibirangiye. Si ngombwa gusari iraka ebyiri nyuma yo gukora umra kuko bitigeze bigaragara mu buzima bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muvandimwe mu Islam wavuye iyo bigwa uje gukora umutambagiro mutagatifu wa umra, gerageza kuwukora nk'uko twabyigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kandi unanibuke gusaba Imana hari ubwo Imana yakwakira ubusabe bwawe. Iyi video igaragaza uko umra ikorwa mwayiteguriwe n'ikigo gifite mu nshingano zacyo ubuyobozi bw'umusigiti w'Imaka n'uwi Madina ar-Ri'asatul 'Ama li shu'uni al-Masjid al-Haram wa al-Masjid an-Nabawi al-Sharif, kiyobowe na Fadilat Sheikh Dr. Abdurrahman al-Sudais hafizahu Allah ta'ala. Hanyuma mukaba mugejejweho ibisobanuro by'ivideo ku nkunga y'ikigo gikorera mu Rwanda al-Ihsan Services Limited gitanga visa zitandukanye zo mu gihugu cya Saudi Arabia, harimo na visa ya umra cyangwa se visa ikenerwa n'abifuza kujya gukora ibi bikorwa bya umra tumaze kubona. Dusabe Imana twese kuzadushoboza gusura ingoro yayo ntagatifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
itende foot store twafitiye itende nza cyane ziryoshye zifitiye umubira kamaro ibiryo ku bantu bose cyane cyane ku bagore batwite cyangwa bafite ibindi bibazo mu mubiri wabo itende ni umuti itende kandi zikaba ari nziza ku babyeyi bonsa kuko zibongerera amashereka ndetse bikaba ari niftari nziza muri ibi bihe by'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadan umuyisilamu agomba gufuturu mbere y'ibindi niba wifuza kuzigura wadusanga ku musigito mu mugi ahazwi nko ku iposta ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 079 157 94 63 ziri ku giciro cyiza kinogiye buri wese ngwino wihahire udahenzwe